hari igihe umuntu agwa kubera yabonye bizinesi yagiye gucuruza sinzi gucuruza kuva nabaho sindacuruza kabiri sinzakorera umuntu amashuri niza ntangemerera no kuyobora n'umudugudu n'akagari n'isibo none se nzava kuriyesi ungeheye mbega hari abantu badafite ahandi berekeza narangije kumenya ko abantu batitira bose badatitizwa n'umwuka wera niyo yoreye itsinze abafina bayo baratitira igice cya cumi na gatatu umurongo wa cumi na rimwe rubandikwa rwa mbere paho yandikira abakurindo igice cya cumi na gatatu umurongo wa cumi na rimwe harabuze ngo ibyo umwana muto navugaga nk'umwana muto atekereza nk'umwana muto yibwira nk'umwana muto ariko maze gukura biba mu by'ubwana

abanyamune ntibambaye mu gushaga hanyuma nagise ibyago kugira pfu by'indi nkweto ufite imyaka icumi napfushije papa kandi apfa bitunguranye akoze impanuka inojeje imyaka cumi n'umwe namara kandi nabapabitunguranye yavuye guhaha ageze mu rugo yikubita hasi arapite hanyuma ingi kindi gikomere ntabwo nigeze nerwana mama na papa ko mamakimarakumyara ha, hamaze amezi atatu yasabye indayamushiki wanyunkurikira nibagombwa ko nererwa kwa nyugokura hano no buzima bwanjye sinzi ko umugore n'umugabo bicarana n'abana babo bagasangira n'urwo papa na mama batampaye ngo aruhereza abana bange bw’izo mpamvu rero byatumye abana banjye tuba inshuti biva ku rwego rwo kuba abana ahubwo bahinduka inshuti ku buryo iyo ntashye ngeze mu rugo iwanjye bafunguye bambika nze nka nyakubahwa batonda umurongo bakagira ibiganza ati mutambuke nyakubahwa iyo twicaranye mu rugo dukina ugira ngo ni na gisaza ntikire umunara na gikuru nuko bimeze hanyuma rero ubushuti bwange nabo hari igihe ngera mu rugo bakampa amakuru bakayambera ku muryango n'ingira gutyo mutagira ngo ni abana bato umwana wanjye mukuru afite imyaka makumyabiri ni inkumi Yesu ashimye hanyuma umutoya afite imyaka itanu bose batonda umurongo hari igihe bamfungurira bagahita bambwira ati papa ihangane se habaye iki batuye umunsi ikirunga cyarutse iyo bambwiye ngo ikirunga cyarutse mbita bita nshikingi nk'ikiri mu muryango baba baba bambwiye ati ihangane mama yatetse kawunga kubera iki barabizi ko ntabwo ngunda akawunga noneho nabo bakunda ariko ibyago twagize bose wacu uteka ayikunda kubi kubera ko ayikunda ayiteka atatubajije ndasubira <laughs> miri jambo kubera ko we ayikunda ayiteka kubera iki atubajije arabizi ko tutamwemerera ko adutekera kawunga noneho rero ngagenda nitonganya mwebwe muteka mutabajije umuntu ariko arabizi neza ko mbajije ntabwo namwemerera arampima rero akayiteka atambajije hanyuma kawunga nkayirya ndakaye nta munezero ariko kawungayo ntibyiteho ikangayo ikamanuka wayirya urakaye wayirya wishimye iriya nge ikamanuka urabona ko inyungu ni akawunga rero wayibya uriya kare yishimye iyo igeze mu nda ikora ikintu ishinzwe gukora uva ikintu unungutse rero naje kumenya ko iyi mana tuyibwiye ngo dutekere ibi buri munsi twayisaba isosi kugira ngo iduhime ibiteka tudahari buri muntu mwicaranye ngo ihangane urabirya uko biri mwumwirire ngo urabirya uko biri naje kumenya ko abavuga butumwa si bo bategura ahubwo baterura ibyateguwe bagaseriva hatagira undi akarira mu ibyo nahawe abantu twabanye ku akane mwatashye habura agato mwigire mu ijoro murihangana rero icyo gihe kari agasosi n'agafiriti uyu munsi murayiheke nyani kawungato mwirira umuntu mwicaranye ngo bona peti aha iri jambo itekeho ndisomye nibuka ko ari ryo jambo ryankozeho ubu ntakabaye mfite imodoka ntakabaye ntahuye muri etaje kandi byari gushoboka ariko ukuri kw'ijambo kwanghozeho iri jambo niyo nabwirije ahantu twasengeraga habaga haparitse imodoka zirenze mirongo ine n'uyu munsi ziba zirenze umubare ndaryigisha umushumba umushumbarafashwa amaze gufashwa amba ibihumbi mirongo itanu ngo nguriye fanta abo tubana bamenye ko yambaye ibihumbi mirongo itanu bajya gusesengura ibyo nigishije baramubwira ati rene niweho yigishijeho guhera uwo munsi ahita ambwira ngo ujya kubwiriza ujye ubanza umbwire ibyo uri bubwirize ndamubwira rene ntabwo ari ariweho wambaye ijambo urabeho nicyo twapfuye ni iri jambo twapfuye amen ndashaka tuvuge ijambo rivuga ngo gukura gukura hari igihe umuntu aba umukirisito ariko aba umukirisito udashaka gukura maze iminsi ndi gutegura icyigisho maze nk'ameza ane ndimo gitegura ntabwo ndacyigisha ndacyagitegura ni icyigisho kivuga ngo icyambo icyambo nuko niko cyitwa ntabwo ndakigisha ndacyagitegura neza umunsi kizagerera ku isoko ngo ubaze zatikurane yese ashimye aha muri icyo cyigisho harimo akanyamaswa bita uruvu buriya hari igihe umukristo usanga ameze nk'uruvu uruvu ni akanyamaswa kagenda uhagaze ngo urebe urugendo rwako wakibaza niba kari kugenda bikagucanga ubu nagasusumira gusa kakagira gucu ukabona agasubira inyuma kari kugenda karahagaze bikagucanga ubu dufite abakirisito ukwerekeje ikenda na kangahe na akaba ari ko kiri ntagire intambwe nimba atera ngo ava ahari ndabona batangiye kurakara kabungira baheke nyato kandi umukristo akwiye gukura akava ku rwego rumwe akagera ku rundi nongere ngo abwire ko mu mwuka baporomosiyo mu mwuka nusome inkuru uzasanga yes abigishwa bwa mbere yatoranyije abigishwa mirongo irindwi arabatuma ariko ntiyajyana nabo icyakora akora imbaraga ze bakizi bakora ibitangaza byinshi ngo bagarukana raporo baramubwira ngo icyatubabaje nuko utari uhari ngo rero ukunda abadayimoni batwumviye ndetse arababwira ati ikibazo cya badayi babumviye ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo noneho bigishwa mirongo irindwi umunsi umwe yese akora igitangaza cyo kugaburira abantu ibihumbi bitanu ahantu yabagaburiye ndi yahatinda arahava abantu baza kumushaka bageze ahantu yesu yakoreye gitangaza wasanga yahavuye aka akakandura ko mukumve ahantu yesu akoreye ibitangaza ntabwo ahatinda ahava vuba iyo uhagarutse mushakira ntuhamusanga ngo bamenya ko yambutse inyanja ngo barafashanya kuko abantu bari batumiranye baba ati twabonye umugabo uri kugabura ibintu byo kwerwa mujya guhinga muvunika twabonye uri kugabura tutakoze kandi iteka ryose umuntu ugaburira abantu batakoze ntawe utajyayo barabyaho yesu ari bageze aho yesu ari yesu uwo munsi ndi yabagaburira imigati noneho ahantu imigati arababwira ngo ejo muzagaruke ategereza ko wagira umuntu ugaruka aramubura ngo yitegereje ngo abona asigaranye abantu cumi na babiri bivuga ngo nababandi mirongo irindwi nabo bigendeye muri mirongo irindwi hasigaye cumi na babiri ndashaka ko wese agiye atanga poromosiyo mu mwuka ukwiye kuva ku rwego ukagera ku rundi rano yesu ngabaza babande ntikujya nshyira namwe murashaka kugenda peteramubwira ijambo nakunze aramubwira ngo twakuvaho tukajyayo ubundi hari abantu badafite ahandi berekeza buriya mu mubantu mutegereje ko bazagwa irine sindi mpamo ntabwo nzagwa ngeheze hari igihe umuntu agwa kubera yabonye bizinesi yagiye gucuruza sinzi gucuruza kuva nabaho sindacuruza kabiri sinzakorera umuntu amashuri n’ize ntangemerera no kuyobora n'umudugudu n'akagari n'isibo se nzava kuriyesi unge hehe mbega hari abantu badafite ahandi berekeza rimwe na rimwe sale bagakize gacaca gavuga ati ni ubuntu nabihereye n'ubundi namwe mugire mujyemo mwaragiye nge ntaho mfiteho kujya rero nono muri abo cumi na babiri basigaye ngo umunsi umwe ngo wisakuramo abandi batatu sinzi imibare niba muri kuyumva bavuye muri mirongo irindwi hasigara cumi na babiri muri cumi na babiri havamo abandi hasigara batatu petero na yohane na yakobo muri abo batatu yohane na bavamo ngo hasigare ariwe wenyine na yesu uba mu gituza cya yesu wumve icyo bita gukura ukwiye gukura ukava muri mirongo irindwi ugakura ukava muri cumi na babiri ugakuru ukava muri batatu ugakuru ukagera ku rwegariweho na yesu amen uyu ni pawuro uri gutanga ubuhamya aravuga ngo nkiri n'umwana nibwiraga nk'umwana nkatekereza nk'umwana nkibwira nk'umwana ariko maze gukura mva mu by'ubwanwa yesu ashimwe hanyuma umuntu ashobora kuba umwana kandi amaze imyaka itabarika mu itorero ikintu bivuze muracyumvise kuba ari umwana mu buryo bw'umwuka ariko amaze igihe kinini mu itorero twibwe iwacu bashobora no kugubira pasitoro kandi ukiri umwana mu mwuka bakakwimika bashingiye kuri bene wanyu bashingiye ku bo mwiganye bashingiye ku mashuri bakavuga ati turamwimitse ariko mu buryo bw'umwuka kiri umwana ukayobora kora ari kuri umwana aba barokore ko barakaye nzahenda nzahendahenda nzagaruke nongere mpanure muracyahari gukura hanyuma umuntu ashobora kuba ari umwana ariko mu mwuka kose ukamureba mu gihagararo ukabona ni umwana ariko mu mwuka akuze Imana irashaka ko ukura ukava ku rwego rumwe ukagera ku rundi rwego icyubahiro ni ikibi cy'uwitega aha ushaka kuvuga gukura si indi uvuge za yohana wakuriye mu butayu agakomeza gukura akagwiza imbaraga z'umutima oya ndashaka kwinjira mu buzima busanzwe kandi abantu tuziranye murabizi ko ni uko nigisha ubuzima busanzwe ubuzima tubayemo hanyuma ushaka kuvuga ibyiciro by'abana kugira ngo uze kumenya icyiciro cyawe abana babamo ibyiciro bine ngo ibyiciro bingahe aha ni yego yego murihangane uyu munsi ntabwo ndi bubwirize ndigisha kandi si ndinda kuko birumvikana ko dufite abakozi b'imana batatu bari buvuge kangureho agapande kange hanyuma n'ugiye uza muzu y'imana ntukiragirwe agakaramu kubera ko ibintu ngiye kuvuga byose ntabwo wabibika mu mutwe nanjye maze kubivuga ndi wabimbaza ngo ntungure mitonde kanye hareruye abana barimo ibyiciro bine icyiciro cya mbere ni icy'umwana w'uruhinja umwana ukivuka uriya ateruye uwo nguwo aracyari muri icyo cyiciro mwarimu uzi ko umuntu ashobora kuba mu itorero imyaka icumi imyaka makumyabiri imana yamureba ikamubona nk'agahinja k'akabebe ko guterurwa ko kujyana hehe ko gukatisha hehe agahinja mu duhinja mwarimu ubizi ko bishoboka hanyuma ngiye kukubwira uburyo bishoboka wasanga nawe ari ukumeze uriya mwana w'uruhinja afite ibintu bimuranga ikintu cya mbere kiranga umwana w'uruhinja murahari uyu mwana w'uruhinja anezezwa no gutamara ibere rya nyina kuri iyi si y’Imana nicyo kintu kibaho cyonyine kimunezeza aha ndangiye gufashwa buhoro ni ukuvuga ngo iyo uyu mwana nyina mutamitse ibere umwana yonk'ibere ari kureba nyina mu maso mama uri mwiza we mama we urankunda mama we nta wundi muntu ufite mama kurusha ngewe kumbi aya magambo arimo kuvuga yose ari kuyavugishwa n'ibere agize ute uyu umwana utamiye ibere biragoye mm -hmm. kumenya ko ari mu nzu ari kumwe na nyina nta rusaku nta mahane nta koma marayika w'imana umuziranenge mutagatifu kumbi nabwo ari ubukirisito ahubwo ndi uko atamiye ibere <laughs>

yese ashimye buriya abarokore ndabakunda yosh. Aka wera niyo yoreye intsinze abafina baratitira ndabona barakaye noneho baranyica uuuu na na sitoke yashira hahahaha yesi ashima imenya nda mumeze gute n'iby'iminsi nyine ngiki ikimenyetso cy'ubwana iyo imana iri kumukorera ibintu byiza yo wabona imana iryoshye wabona imana ari nziza wababwira ati iratabara higira neza sha yahagarika gato mushumbagenda uyimbarize niba igikora cyangwa se itagikora nyamara ejo bundi yaragutabaye uvuga kwikora reka babwiri ikiranga umuntu wavuye mu bwana ni inkuru y'abasore batatu sadrak mishak bedenego baravuze ngo iyo mana twizeye yabasha kudukiza baravuga ngo ariko kandi nawe itadukiza haleluya nta mpamvu ni imana ikeneye abantu bayamamaza bafite ibere mu kanwa bakongera bakayamamaza yarivanyemo niyo mpamvu iyo waba yaravuze ngo ese mu kuboko k'uwiteka havamo ibyiza tugashima ibibi byaza tukanga yesi ahabwe icyubahiro amen hariya hari igihe imana ishima ko kwambura ibere kugira ngo irebe gukomera kwawe kari kwambura kandi iyo yari kwambuye ihita kwambura n'abakagucometse bandu bakaguta bandu bakakuvaho mu nda agafata inimero bakayiboroka ntacyo mwapfuye kubera ko imana yakwambuye ibere irashaka kureba imyizerere yawe igezehe yose ashimwe kabiri hakurikiyeho umwana bita igisekera urugero umuntu mwicaranye ngo igisekera mwanze mbona utabimubwiye izina ry'uwo mwana ubwaryo ririsoba yitwa igisekera trebye ucyegereye wese kiraseka nta kambatinde abarakoreye batanu bitanu nta ntiyicare aho uri uwo muntu muri kumwe mu mbwirirengere igisekeramwanzi iki mwanzi ni umwana utazi gusobanura kumenya umwanzi n'umukunzi hanyuma igise kiramwanzi kirangwa no gutegera amaboko ukije imbere wese aha rero niho itorero ripfira aha niho umurimo w'imana uzambira umva icyo bita kuzamba umushumba eduwari akantumira yego nagera ahangaha ngo abwiriza iraduhetse iratuzengurukanye nagira umugisha ntiwe ntumve uko uvuze nawe ngavugana nawe iyi gisekera mwaza tuyi niwe mubyeyi abandi ni ukubeshya nta mbibuge neza niba uvugisha murarakara ijuru baranyandikira ibihembo sawa ubu hano dufite mwanzi byarasetse bisekera n'abanzi bijyana n'abanzi barangije barabihemukira mukira manda nyiri ingabo umunsi umwe umuntu umwe yigeze aza ahantu ni ubuhamya n'ahawe n'abakobwa babiri joze nawe ushobora kuba uziho ubwo buhamya abakobwa babiri bari batuye hafi y'umumama witwa mama juniya umumama wapfuye yishwe na corona haje umugabo azavuga ngo yakiriye yesu araza arahinda arahinda arangije afata abana b'abakobwa babiri abazamuka akanyarira abagejeje akanyari arababwira ngo imana yamubwiye ngo barahumanye ntibazigera bashaka abagabo n'iyo bashaka abagabo ntibazigera babyara arababwira atari ko nimuhumure muri kumwe n'umuntu wera w'imana kandi wejejwe arababwira ngo kugira ngo muhumanuke birasaba ko ibiganza by'umukozi w'imana biboza bikabahumanura arababwira atariki ikindi kiri bube murerekana umuhati wo gushaka kuba bazima muramanuka muve ku musozi mujye kuvoma amazi ku mugezi buriya bakanyarira mu yazamukane hanyuma mubazane bazane mbuhagire abakobwa babiri baragenda baravoma bazamura amazi bayageze hejuru ababwira ati buri wese ndoze igitsina cye ndoze n'icyange duhumanurane bwira umuntu mwicye ngo arabahumanura kombo na muntu reba nabi ze uretse ko du makuru muyaduhisha ntibana ntihari abo bogeje mwabisekera mwanzi ntabagukarabije haba habutse dosiye uwa mbere bajyayo baramwogeje nyine barozanya ariko abantu babaho kabisa amaze kumwoza aramubwira ati hamagara na mugenzi we zemwoze mugenzi we ati wapu isi ntiyemenge ati wapi ati kuko iwanze ati yaba ari inge wabanje ntari kwemererane urabona si inge we nzagenda ati by'abandi bahaze haba havutse dosiye rero aya makuru aba aramenyekanye umwe byaciyemo undi byanze gucamo ariko mbarahije ukuri Imana isumba byose bajyanye bagiye gusenga bajyana n'umwanzi ari ibisekera ibi ari igihe abashumba bakora ibintu tukabacira imanza ariko njyenda nawe nsanga abashumba ahubwo bazi ubwenge bamenye ubwenge nagiye kwigisha kwa minyoni imodoka iza kumfata barambwira ateweho saa yine tugusanga ziteraniye riba sa yine rihagaze gute imodoka irazira mfata ingeza ku rusengero ntibanjyana mu rusengero banjyana muri biro bafite akumba bakiriramo ugafata ka cyayi umwana nta mpamvu yo kugendana inzara mbega akakwakira baga igihe cyo kwakira ijambo bakagutambutsa ukavuga imana ukivuga ngo aame ugasohoka nta nimero y’umukirisi duhura nayo kandi bibi nti unisagwa kuri imana ngewe narabyemeye uva muri biro bagusubiza mu modoka iwanyu uwagukunze azagushakishe nakubona biramureba ariko utazavuga ngo nitorero ryaguhuje nawe batazajya kugukarabya ukavuga ati nyamara mushumba niwe wari wamutumiye oya kubera iki ntabwo biriya ari ubugome bwo gukumira abantu mu bandi ahubwo ni ni ibintu bagiye bahura nabyo ari umuntu aza agasenya umurimo ari we wamwiyegereje noneho ukagira ibyago ugasanga wifitiye mwanzi gusa ubuze ngo w'ingora ati mbaka nimero mbona mu ndebye nabi aka kanduka ngo avuge noneho wenda nebewe bantu bazanyanga bazanyanga kandi vuge bazanyanga reka mbabwize ukuri ni ukuri kandi kuzuye umuntu waje gusengera waje kugira gute yaje aha kubera ko yemera umushumba wa icyo kintu umuntu ndabisubiramo yaje aha kubera ko yemera aga umushumba icyifuzo umushumba ufite ikibazo iki n'iki unsengera imana imana yawe ntabare umushumba akajya ku musozi wo gusengera icyifuzo irene akabara hageze haracyariho ibyiringiro nawe igiti cyatemwa kizongera gushibuka batamena batamena mpaka nimero Mfite icyifuzo umukozi w'imana ngendo nsengeri yese ahabwe icyubahiro imana ifashe ibindi bintu ndimo kuvuga mu byumvi ndimo ndahenda henda imana ngo ayisaba ngo aba kirisitu imana iduhe umwuka wo gukura tukagera mu rwego rwo kujya tumenya ngo uyu muntu duhagaze imbere ninde kubera ko ibimenyetso by'umwuka wera ntabwo ari ukubwiriza abantu bagafashwa ibimenyetso by'umwuka wera ntabwo ari uguhanura bigasohora hari n'abasazi bahanura barabirwariye imana itamugoreze igendagomba we bigasohora hari umudamu babita ngo ni wowe witangira ubuhamya ngo bamwitaga ngo ni igikeri amaze kubona ibintu bigera muri bine ahanurirwa n'umuntu ufite uburwayi bw'ubumuga bwo mu mutwe iyo amuhanuriye ibyo bintu birasohora nshatse kuvuga iki imana yashatse kuvugana na mose ibura iburahanda ivuganira nawe irangiza icana umuriro mu gihuru umuriro waka mu gihuru ariko wa muriro ndi wakongora igihuru bivuga ngo umuriro wakwaka ku muntu ariko uwo muriro utaramutwika aba barukore ko mbona batanyuma nabahaye ibintu biremereye ni mu nibyo bifite agaciro nabyo igihuru cyakaho umuriro ngo mose atambikishwa no kureba ishano n'ishano kubona umuririmbyari ririmba muriwe harimo ubusambanyi uramuka ririmbisha ukaba utaramanutse ngo twike ubusambanyi ni ishya ni ishyamba kubwiriza abantu bakabona umuriro uri kwaka kuri wowe ariko uyu muriro utaratwikubwe sikoro bukurimwe ni ishyamba reka mabwi ni ishano kuba wigisha abandi guhinduka wowe utarahinduka ni ishano twebwe ndabwo dufite amakuru yo kumenya ibiri mu gihuru nyamara ngo icyo gihuru cyarimo kwakaho umuriro umujuri yihisha mu gihuru ushaka kwiherera ajya mu gihuru ibyandagazi byose imyanda ni mu gihuru ariko imana irashinyiriza ari igihe imana ishingiriza mwarimu bize igashinyiriza igakoresha igihuru ntabwo gishya cyakahumurira abantu bakabana umuriro bakaza ati hari umuriro we kumbi ni mu gihuru ahagararanira nanjye ndandabona abantu ba kawunga bayekawunga aha sawa narivuze icyo bita umwana w'igisekeramwanzi nusekera ibyo abonye byose ubu mushumba utagira ngo ni izindi mpamvu zo kwimukamuka gusa umwana wakuze ntabwo asigaye urugo uko yiboneye ahubwo hari abantu mwabanye mwaruhanye mwasenganye bakaba bataragiye ari uko bakwanze batakwanga ahubwo bahuye n'abanze noneho kuko ari ibisekera mwanzi cyavuga ngo wenge watuwe umwana ati tugende ukamubura ko mbona muri kureba nabira ngaho umutere haleluya numve iri kuviriya hirya muhumure aha hakurikiyeho umwana bita igitamba bamwiti iki uyu ndamutindaho ntabwo ntindamuhumure bamwita igitamba mu bantu babaho kuri iyi si bikunda ni uyu mwana nta muntu umufite ngo azamugenzure buriya ubu uko ntashye ntahane umugati iyo ndawutahanye madamu arawutahana nge nawe turahamagarana nawe wawuguze nawuguze ntawuguze ntawuzanye iyo duhingukanye ambaraje ya kaki umuhungu wanjye ahita ayifata atuma ugati wanjye mbega igitambambuga nicyo kiba gihari gusa hari igihe umuntu yumva ari we uhari gusa we ngiye guteranya abantu kirisita bateranure we mikoro yanjye we na bundi wakora kuri mikoro mikoro ni iyange gusa muri aho Andi guitar, mboga kibari gitangas. <laughs> ugihai wa mugati, kikewa fatari wa ugihai. Wachibiramgosana na chimbabari racane di. Ah, digita mboga kibari gitangas. Chima no mungu reba ubona igihe ntabwo nk'ibintu biryohereye oya nabivuyeho ariko hari igenga irahantu bakaduseriva bakaduhamo n'akaji muri iyi minsi hari abantu basigaye batanga n'akaji bari kugenda basobanukirwa agaciro k'abantu b'imana n'amwe mujye mugashaka umushumba ndakabura akaji mvuze nabi rata bakagashyiraho ni ukuri kwimana muri aho rata igihe twanywera maze kirahagije mujye muyaterekaho n'akaji umuntu ahitemo kandi k'inyange iyo bakambaye aka kaji sinakabasubiza mfite umuhungu mu rugo ntabwo ntagire ubwenge ufasha Imana yari amuhamagaye ndababwira ni mugapfunyika nakajyanira umuhungu wanjye si ko bakambaye ngo abasubize

ubu nshyashya sinanasozaho kugira ngo uhabwe umuntu w'ubutara akaji mwaka kandi ako kaji ni mwiza ahantu kavuye uwakabahaye ntimuzi we yakavanye ariko arababwira ati ko ngo uhaye akaji wamba ngasomaho ngo umve uko kari kameze mhm ndanze wamba bare reka mvuga ikintu gikomeye imana ifashe mu nyumvi kandi ubwo muzi ko ndari kwigisha neza ni ukuri Imana ndi kuyigisha neza neza kandi ngufashe nkakubwira ntumva ndashaka kugutuma fite ibihumbi ijana hari ahantu ushaka kubinyanira ubundi umuntu aguhaye ibihumbi ijana akagutuma ahantu uri bukoreshe urugendo rw'amasaha abiri yaguhemba nga nyine wowe yaguhemba nga handi ho amasaha abiri cumi mu bihumbi ntongewe ngakubwira atoke wari guhembwa cumi na bitanu ariko noneho umfatire ibihumbi mirongo inani na bitanu ubitware wehe ubitware cumi na bitanu ubimpere papa wiri aka kazi hari umuntu utagakora aka kazi wakaguha kakunanira n'ahantu ukora ndi wahita ukajya gukora ako ngako tubugishe ukuri kandi bakakubwira ati “urugendo rwa buri gihe buri munsi nzajya ibihumbi ijana usigarana mirongo inani na bitanu kuko wifuza cumi na bitanu hanyuma cumi na bitanu ubinjyanira ahangaha niyo waba ufite metirizi niyo waba uri dogitora wasezera natanze urugero nyine ushobora no kujya kuvuga ati ni miliyoni tuguhaye ujye utanga magana cyenda ujye utanga ibihumbi ijana magana cyenda uyasigaranye tukaguhaye buri munsi ni urugero ntanze hari utakora ako kazi durahanda ibitangaza biri rero ni uko twese ako kazi kara twese ngo bande nawe urimo nanjye ndimo nuri arimo mbivuze neza ngo hatagira urakara ndabona hari abantu wagira ngo batembereye murajya hehe ko iminota yanjye itarashira ni igitangaza kuba imana yara akazi kakatunanira aha andi mana ibera igitangaza ngo abagabo babiri bigeze bagendana mu nzira barimo bagendana gutya noneho bageze mu nzira batoragura amafaranga umwe abwira mugenzi we ati ''imana ishimwe turatabawe tugabanye'' undi aramwira ati ''umvanga ubwizukuru ukunyabonye'' naya ntayapangire bihwaniyemo neza neza cyane noneho ukibaza ngo iyo atayatoraguha iyo atayatoraguha reba umuntu ashobora kumara imyaka itatu ari umushomeri abaho kuri imana afasha noneho imana ikamupangira akazi yamara kumupangira akazi akazamuka ati neza neza umushahara bihwaniyemo kera utarabona akazi hahaniragamo ibi ke ni igitangaza kuba imana igihe ibihumbi ijana ikakubwira ngo mu bihumbi ijana umbemo ibihumbi icumi ukayibyina uretse no guhaniramo hari n'abakoboyi ntemewe bajya babwira imana ati mana nawe urabibona urakingopa muriya madeni azabakoraho na banki zose zabadubure narimvuze ko ikimenyetso kizakwereka kuri iyi mbuga ni uguhabwa ukimuguhaye imana iguhe ikubwira ngo mwana wanjye nguhaye ibihumbi magana atanu shakiramo ibihumbi isengani ngira uwe nkemurira akabazo ukanga kandariya guhaye aha dore dore hano ihurizo riri barahita bandakarira burundu ngewe nagutumye yego naguhaye ijana umbwira ko ugenemo ibihembo bya cumi na bitanu cumi na bitanu ndakubwira ngo ureka ngewe ubijyanire umuntu wanjye wowe usigarane mirongo inani na bitanu noneho ugezeyo yose urayamwimye ngihe kubaza papa wiri ko anakubwiye ko ntahari amafaranga anakugeneye ibihumbi cumi na bitanu byaba byarakugezeho papa wiri ati ndayo igahita ishaka ati natumye ndeharya natumye filipo igahita avuga ati ejo filipo si umwizerwe sinzongera filipo aho yicaye Amerika indi gitangaza wongera undi mbere ni jimwe imanika kureba ati ikintu cyagisambona tumihe n'igihe ituma kirongera kiyarye ikanga mbwira umuntu mwicaranye ngo uburyo niweho wabihagaritse muhumure n'insoza mukanya ndanabakwepa kubera iyo mpamvu atagira n'undi akarira ongera umbwira umuntu mwicaranye ngo uburyo niweho wabihagaritse kuko baragutumye ntiwatumika ni nde muntu watuma umuntu atuma ntasohoza wamutuma kabiri se waba utagira ubwenge none wajya kumva uko umuntu ngo yabonye akazi ngo arimo arahemba bajye kugabanya bakoze izina rye akaba ari ryo baheraho kubera ko iyo bamwirukanye imana yaramutumye yanga gutumika ukicara ku nyanya ukazicaraho zigahinduka ibipondo ugacuruza indoryi indoryi zigatukura bakajya bakubazenguza inyanya nangahe bati n'indoryi bati ntandoryi zisaguke zibaho gacuruza ikinyamunyu kigahinduka goromisheli bati izindi goromisheli bati ni ikinyamunyu ati have witubeze kubera iki imana yaragutumye ntiwatumika nyine barokorere ndabazi mukunda twasimbuka ko tuzasimbuka ikindi gihe numuntu ngengere amahame ku cumi n'urunuku ye gahoshe niwo munsi tuba tubabonyeho yewe kansoze saa sita zirageze saa saba dusoze niwo mushaka ntaze ko kunjyana ku wa kane igitambambuga ndarakirangiza ubwo biravamo ura hano hari umuntu ufite igitambambuga uzi ko gifite ntabwo mvuze ngo wowe uriye igitambambuga hatagira uwo ngo ubitera uwo muntu wabyaye akaba afite igitambambuga nanjye rero ndakigira abana b'igitambambuga ni ibitangaza akugendera mu nzu agakubitamo inkweto za nyina izo azisize iruhande agakubitamo igitenge cya nyina agakubita umwana mu mugongo akaza ati nanjye ndi umubyeyi mubyeyi namwe mwarabibonye aho umwana w'umuhungu akubitamo inkweto za se agafata n'umukandara ka uzingiremo tupapate uzi ko ntangende uwo mugabo we abo ngabo turabafite igihe cyose ikiza kubwira kuri uri umwana uhora wigereranya na so kuri ahanura nanjye nahanura ko shara kuri yabwiriza nanjye nabwiriza ko kwigere murakose kundeba gutyo reka nivugirwa kane dusoze ni uwa kane uwo bita umwadolisi umwadolisi asi ntawe muzi inkimbi umwangavu musore bamwita umwangavu ingimbi ku mukobwa bakamwita iki nabo ni abana kandi aho aho niho urufatiro rwo gukura ruri niho umwana apfira kandi niho akirira uyu mwana ikizakumubwira yigira umunyembaraga ntahugurika ntiyigishwa abayumva ariwe uzi ibintu byose abayumva ariwe ufite imbaraga abayumva ibyo akora bikora neza uwo ntatanga kubwira se ngo nagusekura ariyumva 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 haba havuye ngo papa aho bigeze nakwibeshaho nuba uzabyara abandi ni umwana ubwira nyine ijambo nyine akamara amezi atatarira hejuru ijambo amubwiye murakoze kundeba nabi urabona ko mudakariye ntibawumve utarakura winginge imana ukure tuhindahende turebe ko wakura ariko windakarira yesi ashimwe cyane aba bana babumva ko ibintu byose nibo babizi nibo babikora neza nibo babishoboye ni abana badashobora kwemera abandi ni abana badashobora kwemera ababaruta ni umwana udashobora kwe mana nyiringa ngabo imana ifashe mu kandi ivugira utundo nka tungahe gusa nsoze aba bana bose uhereye ku ruhinja ukagera mwanzi ukajya mbuga ukajya ku badoresanse hari ibintu bose bahuriyeho ibyo bahuriyeho bose nibyo byerekana ko bakunda ibiryohereye nk'ibimwa mu bimenyetso bizameza kuri uyu mwana ni ukw'inyigisho yakubihiye abana bakunda ibiryohereye iyo utabuze ngo mu cyo nzu baravuga ati uyu munsi ntiyararimo kabisa iyo utabuze ati nabikoze batuye umunsi yavangiwe noneho sinzi abazimu bamuteye ikimenyetso cyo gukunda ibiryohereye ni ubwana abana muri aho yegorambe hahahaha ndakweme ubu hari n'undi wanyikirije mu mutima namubonye awi iya buriya abana n'abasaza baravukana ni ko kurya buriya ikimenyetso cya mbere cyo gusaza ni ugutoranya ubwo abana babyumviyemo umwana ntabwo akeneye iby'agaciro umuhaye akeneye ibyo ashaka iyo uri umwana ntabwo wemera imana iguhaye ushaka ibyo ushaka niyo mpamvu umwana umutereka umuceriye ibifiriti inyama ibiki byose aho ngaho akajya yicungira hari agafiriti ibishyimba agahigika gashira iruhande ugasanga isahani yayejeje bye ibishyimbo wagira ngo babijyanye mu mugezi barabyoza neza neza nta wakozeho na kimwe yagiye atoranya kariya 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 hanyuma dore ikibazo ahantu kiri rero nimba ivuga murandakarira ariko ntacyo bitwaye ibintu kuri iyi si byangiza umubiri ni ibiryohereye gusa isukari umenya amakuru yayo warabivuyeho ndabesera aha murakoze hari umugabo umwe wigeze ambwira ati ikizakubwira urugo rutarimo ibiryo bateka isosi nyinshi ikizakubwira ko abantu nta biryo bafite ni uguteka isosi nyinshi mu bihe bikomeye ufata ibirayi n'ibishyimbo ukabiteka ugasukamo akajerekani k'amazi bagahuta isosi bagahaga niyo mpamvu iyo umuntu adafite ibyo kurya bihagije ateresha abantu hareruyo zumu rambara aro buri kanya hareruya amen hareruya amen irabikoze hareruya irabihinduye hareruya yabuze ikindi avuga ni agasosi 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 kandi agasosi gasonjesha vuba uhaga vuba ariko ugasonza vuba